Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, nshuti muvandimwe wowe ukurikiye Karungu TV, ndagira ngo nsuhuze abantu mwese mukomeje kudukurikirana, aho muherereye mu bice byose bitandukanye by'igihugu cyacu cy'u Rwanda, ndetse n'abari hanze yacu, mbabwira ndi ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe, amena. Reka rero nk'uko bisanzwe na n'ubundi turagarutse, ni Karungu TV, tugarutse kubagezaho ibintu bitandukanye byatuma umuntu yitungira amagara mazima, cyangwa se ibyatuma tuzabona ubugingo buhoraho. Muri aka kanya rero nagize ngo tuganire, kandi tuganire kuntu umuntu ashobora kumenya umuntu ufite impano, cyangwa se ufite umwuka wera. Mu by'ukuri muri iyi minsi isi yacu iri mu bihe bikomeye, kandi ni ibihe bidasanzwe, aho abantu benshi nk'uko mubyumva bagenda biyitirira ijambo ry'Imana, abandi babwira abantu ko bagomba kutagira ibyo bagira kugira batabona amasezerano, bababesha ko Imana yabatumye. Ndagira ngo mbabwire ko nshaka kugira ngo mumenye ko tugomba gutanga umuco kuri iki kintu, kuko nicyo abantu benshi biharaje. Ariyo mpamvu mwagiye mubona abantu benshi baha abantu amasezerano kandi ntigasohore. Ariko ese mu by'ukuri ntacyo Bibiliya ibivugaho? Kadusenga Imana, noneho ubundi dukomeze n'ikiganiro cyacu, mwebwe mukurikiye Karungu TV. Urakoze Uwiteka Mana yacu, urakoze kuko wongeye kuduha akanya kugira ngo twongere tuganire n'abakunzi ba Karungu TV. Nyagasani Mwami Imana uri mu ijuru, tumaze igihe kinini tutaboneka kubera impamvu zitandukanye, ariko shimwa yuko wongeye kutugarura kugira ngo tuganire n'abakunzi ba Karungu TV, kugira ngo bongere basobanukirwe neza ibyatuma bashobora guhangana n'ibibazo ndetse n'amayeri ya satani ari guteza muri iyi si, kugira ngo abantu bahere mu rujijo, kugira ngo abone iminyago. Ariko Mwami Imana, nk'uko umuhungu wawe Yesu Kristo yaducunguye, ndifuriza buri muntu wese uteze amatwi Karungu TV kwemera amaraso ya Yesu Kristo, akaba ari yamucungura, kugira ngo ubwo azaba agarutse tuzahabwe ikamba ry'ubugingo, mu izina rya Yesu, amen. Bavandimwe rero, mu by'ukuri abantu benshi bicaye ku masezerano, ndetse amasezerano y'ibinyoma. Ariko ndagira ngo mbabwire ko tugiye kuganira ku bintu byatuma bigera kugira ngo umenye umuntu ufite imbuto za mwuka wera. Hari ibintu bigomba kuranga uwo muntu. Mu by'ukuri umuntu ufite imbuto z'umwuka, hari ibyo bigomba kumuranga, nk'uko byanditswe muri Yesaya ngo nibasange amategeko y'Imana n'ibiyahamya. Ibiyahamya ni ibyanditswe byera, nibatavuga ibihwanye n'iri jambo, nta museke uzabatambikira. Bivuze ngo umuntu wese uza akwigisha ibyo yikuriye mu mutwe we, akubwira ko Imana imugutumyeho, ndagira ngo akubwire ibijyanye n'ijambo ry'Imana, naho ibyo bindi niba nta bihamya, nta museke wamutambikira. Dore rero ibizaranga abahanuzi b'ukuri. Imbuto za mwuka rero z'abantu bafite umwuka, ikintu cya mbere ni urukundo. Muvandimwe, umuntu utagira urukundo ntabwo ashobora gukorerwamo n'umwuka w'Imana. Kandi icya kabiri, iyo umuntu amaze kugira urukundo, igikurikiraho ni uko umuntu ufite urukundo agira ibyishimo, kuko ibyishimo nibyo ni imwe mu nkingi ya mwamba, cyangwa se mu mbuto ziranga abantu bafite umwuka w'Imana. Ikindi, uyu muntu aba afite amahoro yo mu mutima. Abantu benshi nta mahoro bagira,
abantu benshi kubera kwirirwa bari mahanganya, kubesha, gucabiranya, nta mahoro bagira, ahubwo bashaka uburyo batwikira ibyaha byabo, ibyo bikababuza amahoro, barangiza bakaza bakubwira ko bafite umwuka w'Imana. Ni ukuri uyu muntu ni umuntu nkawe, nta kintu yakumarira, ntacyo yagira. Niba umuntu abuze urukundo, atagira urukundo, agambanira mwene se. Ndibuka hari amagambo nasomye muri Zaburi, niba atari Zaburi ni mu gitabo cy'imigani, ngo ntukajye mu nama z'abagambanyi. Abantu benshi ni abagambanyi hano ku isi, baririrwa banegura, bahwihwisa inkuru z'ibihuha. Abo Bibiliya nk'abagabo bakora ibyo yabise abagabo b'ibigoryi, nibo bagabo wumva b'indiringanya. Abo rero nta mwuka w'Imana bagira, keretse bemeye amaraso ya Yesu bakihana. Ariko nibakubwira ngo twe dufite umwuka w'Imana, turaje tuguhanurire, muvandimwe, abo bantu uzabagendere gake. Kwihangana nayo ni indi ngero, ni urundi rugero rwiza rugaragaza ko umuntu afite umwuka w'Imana, kugira neza kandi akagira inziso nziza, agakiranuka. Ntawe ukiranuka n'umwe, twese twakoze ibyaha, ntitwashikira ubwiza bw'Imana, ariko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Muvandimwe, ngaha ugomba kwisuzumira, niba ushaka kugira ngo umenye ko ufite umwuka w'Imana cyangwa se ufite umwuka wera, uzajanishe muri utu tugingo twose tumaze kuvuga, maze nusanga wujemo nka dutatu, uzavuge ati mfite umwuka w'Imana, ndagenda mbwiriza ibye. Ariko igihe ibi bintu utabishoboye, ukagenda uvuga ngo Imana iragutumye, ngo Imana irambwiye ngo, muvandimwe, abo bantu nimuzabizere, ngo abo bazavuga ngo mwami mwami, ntitwakoraga ibitangaza mu izina ryawe, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ngo Yesu azababwira ati sinigeze mbamenya. Ibyanditswe kera byose byandikiwe kutwigisha kugira ngo kwihangana no guhumurizwa bitangwa nabyo biduheshe ibyiringiro. Murabisoma mu Baroma 15:4. Aya niyo tugenderaho, Bibiliya niwo murongo. N'abantu buri wese aza kubwira ibye, muvandimwe, nagira ngo mubwire ko utabyemera. Ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu. Umuntu ufite umwuka w'Imana ngo no mu makuba arishima, ngo kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana. Mu Baroma 3:5. Mwicisha bugufi rwose, mufite ubugwaneza bwose no kwihangana, mwihanganira mu rukundo. Nta muntu n'umwe utagira urukundo wihangana, ahubwo arijijisha cyangwa se akazana ubutiriganya, ariko ntabwo aba yihanganye. Efeso 4:2. Ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe? Ndararikira buri muntu wese ngo twihangane, twe kuyobya n'abantu z'ibinyoma bateye umunsi, twihangane kugeza ku munsi wo kugaruka k'umwami wacu. Kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka? Kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi. Ibi nabyo murabisoma kandi biranditswe. Ndaza ndabaha imirongo mugende mwisomera mwiga, kuko Bibiliya yonyine niyo irimo amajambo y'Imana ashobora gutuma tugera ku ntsinzi, kandi harimo ubwenge bwinshi n'ubuhanga, arimo kwigisha no kumenya, kandi kwihangana kugatera kunesha. Amena. Umuntu wihanganye ni ukuri ngo bituma agera ku ntsinzi. Ibitugerageza uko kunesha kugatera ibyiringiro. Abaroma 5:4. Nuko rero Imana nyiri ukwihangana guhumurizwa ibahe guhuza imitima yanyu nk'uko Kristo Yesu ashaka. Abaroma 14:5. Twibuka iteka imirimo yanyu yo kwizera n'umuhati n'urukundo mugira no kwihangana kubwo kwiringira umwami wacu Yesu Kristo imbere y'Imana yacu ariyo data wa twese. Mu Rwambere rw'Abatesalonike 1:3. Nuko nk'uko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa, mwambara umutima w'imbabazi. Umuntu utagira imbabazi, umuntu wumva yarenganya mugenzi we, arasabwa kugira umutima w'imbabazi. Niba ashaka kuzarabukwa, kuzarya ku giti cy'ubugingo, niba ashaka kuzarabukwa ubwami bw'ijuru, agomba kugira umutima w'imbabazi.
n'ineza no kwicisha bugufi, kuko uwicisha bugufi azashirwa hejuru, ariko uwishyira hejuru azacishwa bugufi. Kandi tube n'abagwaneza, dukomeze twihangane. Abakolosayi 3:12. Ndabwira buri muntu wese wagize amahirwe yo gukurikira Karungu TV nk'iki gicamunsi, gukomeza kwihangana no gusaba no gupfukama agasenga, tukirinda abahanuzi b'ibinyoma badutse bateye, tukiga ibyanditswe byera. Kandi kugira ngo utandukanye umuhanuzi w'ibinyoma n'uw'ukuri, nta kindi kintu uzabimenyeraho, tuzabamenyera ku mbuto zabo, imbuto bera. Hari n'abahanga mu guhisha amakosa yabo, ndetse bakaba bashobora no kwigira intore kandi atari zo. Abo nibo bazayobya benshi, kuko bigira intiriganya, noneho bagafata abantu bakabahindanya. Ariko ngo ibyo ntibirama. Bwiza bwanjye ntukifatanye nabo, niko byanditswe mu gitabo cy'imigani, ngo ntuje mu nama zabo za rwihererane. Abo ni abagambanyi, abo ntabwo bazarabuka umusaraba, keretse nibihana bakemera ko Yesu yabapfiriye. Uku rero nagiraga ngo tuganire tuvugana kwa aya magambo, buri wese yisuzume kugira ngo amenye ko afite nibura imbuto ya Mwuka Wera. Kandi n'abo bahanuzi mujye mubarebera ku izo mbuto bera. Murakoze, ka dusenge noneho dusoze iki kiganiro. Mana, nk'uko ukomeje kongera kuduha amahirwe yo kongera kwiga mu byanditswe byawe byera, ndagira ngo mu gihe twari tumaze tutaboneka, uduhe imbaraga, udukomeze, twongere tugeze ku bakunzi ba Karungu TV ibyatuma bazarabuka umusaraba, ibyatuma bagira amagara mazima, ibyatuma babaho neza kandi bashima Imana, mu izina rya Yesu, amen.